ubane namwe. Uyu munsi wa none tujye kwiga icyigisho kitwereka uko tugomba kuba tumeze cyangwa se icyo dukeneye kugira ngo tubashe kurwana urugamba ruheruka kumeruka y'isi nk'uko turimo kugenda tuyisatira. Reka twicishe kugufi dusenge. Data twese uri mu ijuru dukunda, tugushimiye ubuntu bwawe, imbabazi zawe tugirira ni nyinshi, niyo mpamvu tugusabye ngo utwongerere kukwizera no kukwiringira mu izina rya Yesu. Amen. Uyu munsi wa none tubayeho mu bihe biheruka kandi tubayeho mu bihe by'amateka y'isi, aho isi irimo kugenda igana ku irimbukiro. Ntabwo tubayeho turimo kubishidikanya, ahubwo turiho kugira ngo tubihamye dukurikije umucyo twahawe mu ijambo ry'Imana. Rero niyo mpamvu tugiye kwigana icyigisho kivuga ngo intwaro ihebuje izindi zose y'urugamba rw'imeruka y'isi. Intwaro ihebuje izindi zose y'urugamba rw'imeruka y'isi. Dukeneye kugira ngo tumenye intwaro iyo ari yo. Dukeneye intwaro. Ntabwo muri urugamba dukeneye guhinduka abantu bicaye gusa cyangwa se twicaye byonyine gusa, ahubwo kubera yuko ari urugamba turwana mu buryo bw'umwuka kandi mu mubiri akaba rukaba rugiramo kubera ko ari ingaruka z'iby'umwuka. Niyo mpamvu dukeneye kwiga iki kintu tukacyitaho cyane. Izindi ntambara zose zaba ziriho, izindi ntambara zose twaba turwana, nta kintu zaba zimaze. Reka dusome dutangira icyigisho cyacu muri Habakuki igice cyaho cya kabiri, duhere ku murongo wa kabiri kugeza ku murongo wa gatatu ndetse n'uwa kane. Habakuki kabiri, duhere ku murongo wa kabiri, haranditswe ngo: maze Uwiteka aransubiza ati, andika ibyerekeranywe ubigaragaze ku mbaho kugira ngo ubisomye abyihutire, cyangwa se ubisomye cyangwa bisobanukire ubisoma. Niko ubusobanuro hasi kuri Bibiliya bagiye batwereka, kugira ngo ubisoma bihite bimusobanukira vuba vuba. Bavandimwe, ibi bintu reka nongere tubiremo ijambo. Maze Uwiteka aransubiza ati, andika ibyerekeranywe ubigaragaze ku mbaho kugira ngo ubisomye abyihutire, cyangwa ubisomye abisobanukirwe, kuko ni ikintu cyihutirwa. Nta kintu kiraje inshinga cyane ijuru ndetse n'Imana Data Umwana n'Umwuka Wera nk'agakiza k'umuntu. Imana yifuza kuba yakiza umuntu, maze kandi umugambi wo guciraho iteka Satani ugakurikizwa mu rukiko n'ubutabera byo mu ijuru. None kugira ngo tubashe kurwana uru rugamba, bavandimwe, ndabingingira kugira ngo ibi bintu tugiye kwiga ubisomye abisobanukirwe cyangwa se abyihutire. Icyo kintu cya mbere kigomba kikamanza kikabaho, byanga bikunde, kugira ngo ubisomye abyihutire. Ese ibi ni ibiki? Umurongo wa gatatu: kuko ibyerekeranywe bifite igihe byategekewe ntibizatinda kukigeraho, kandi ntibizabeshya. Naho byatinda ubitegereze, kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Nubwo habaho ubunyantege nkeya bwo kumva yuko bitinze, ubitegereze, byo ntabwo byo bizigera bihera. Izina ry'Imana ihabwa icyubahiro. Murwo wa kane, ibi ni ibihe? Kane: dore umutima we wishyize hejuru n'umutunganyemo, ariko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera kwe. Izina ry'Imana ihabwa icyubahiro. Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera kwe. Imana yifuza yuko tubeshwaho no kwizera. Kubera iki? Nuko uru rugamba rw'imeruka cyangwa se urugamba turimo kwinjira kandi ari urugamba rwa nyuma ruhangayikishije impande ebyiri, Satani akaba afite umutima uhangayitse wo kubona azakubura cyangwa se akazakwisasira ibyo ngibyo akumva arabyishimiye, none akaza n'urundi ruhande rwa Kristo kubw'amaraso yiwe yasheshe, kubw'urukundo rwiwe. Yifuza cyane yuko gusoma yuko umukiranutsi azabeshwaho no kwizera aricyo cyonyine cyatutanga mu ntekerezo zacu, kandi aricyo cyonyine dushobora gutinzaho imitekerereze yacu. Izina ry'Imana ihabwa icyubahiro.
kubera yuko ibi bintu birimo kugenda biba kubera yuko isi iri kugenda ishirana no kwifuza kwayo kandi gushirana kw'isi kukaba ari ikintu giteye ubwoba isi kabigiye kurangira no gushira na byiringiro bigomba kugaragarira amaso ya kimuntu niyo mpamvu Imana ubwayo yabyanditse mu myaka magana yatambutse nuko ibyandikira abatuye muri iki gihe kuri iyi si cyangwa se iki gisekuru gihari ngo kugira ngo ubisoma abyihutire kuko ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. None kwizera ni iki? Iyi ntwaro yo kwizera ni iki? Nitubimenya ibiteye ubwoba, intambara, inzara, ibiza, ibyorezo nta kintu bizigira bitukangisha, tuzaba turi mu mutekano wuzuye kandi gukiranuka bizoroha kuko nubwo imibereho yano ku isi yakomera nubwo yarushaho guhagarika umutima. Ariko ndababwiza ukuri bavandimwe yuko nubwo isi yose igiye kuzurwaho n'urujijo ariko uwizera umukiranutsi agomba kubeshwaho no kwizera. Kwizera iki Imana yavuze? Akumva ko agomba kugendana n'Imana nk'uko Aburahamu yagendanye nayo akitwa sekuruza w'abizera kandi tukaba turimo kwitegura kubana n'Imana twiringije imitima yacu. None intwaro yo kwizera ni iyi. Reka dusome mu Baheburayo bavandimwe, reka tugire mu Baheburayo igice cyaho cya 11 maze dusome duhere ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu twumve iby'iri jambo. Haranditswe ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari by'ukuri. Zari Imana yabwa icyubahiro. Reka nongere tubere muri ijambo. Iri jambo ryo kwizera, kwizera ni iki? Kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Ntabwo kwizera gushingira ku marangamutima, ntabwo kwizera kuduhamiriza ibyo twiyumvamo n'ibyo tutareba, ibyo tutabonera gihamya, bya bindi umuntu ashobora kukubwira cyangwa se ashobora kumva yaba afite umutima wiwe wishyize hejuru akavuga ati ibyo bintu ni ubusazi, cyangwa se yakureba ufite amahoro ava ku Mana akavuga ko ari ikinyawiteye. Oya, kwizera ni ukwiringira Imana mu bibaho byose, ibyo tutareba, yuko Imana iri kumwe natwe, yuko Imana iratugenderera. Ubu ngubu hasigaye ikibazo kinini aho umuntu yumva ibirimo kubera mu isi, ibigiye kubaho, aho umuntu yumva inkuru ziteye ubwoba zizaba ku mpande ebyiri, yaba ari uruhande rwizera Kristo n'uruhande rwakurikiye umushukanyi Satani, akavuga ati karabaye noneho bincikiyeho, karabaye bincikiyeho. Kubera iki? Ukabona afite ubwoba bwinshi. Kuki? Nuko kwa kwizera, kwa kwiringira ibyo tutareba kari by'ukuri biba byarabuze mu mibereho yacu. Mbega igihombo! Ikiri igihombo ni uguhomba inshuro igihumbi, ni uguhomba inshuro nyinshi. Reka ngire ikintu nkubwira muvandimwe, ntabwo tugomba gukizwa gusa no kumenya amasezerano y'Imana byonyine, ahubwo tugomba kurenga iyo ntambwe noneho tukayizera, tukayiringira. Imana ntabwo ibeshya, ntabwo ari umushukanyi, ku buryo iramutse ari umushukanyi tutakwizera amagambo yayo. Mbega tukabyemera naho turimo kubirebesha amaso y'umubiri. Icyo Imana itwifuzaho ni kwa kwizera tukiringiza imitima yacu. Reka dusome umurongo wa kabiri. Icyatumye abakera bahamywa neza nuko bari bagufite, uyu ni umuntu wawe wa kabiri. Icyatumye burya Aburahamu ahamywa neza, icyatumye Yakobo ahamywa neza, icyatumye Eliya ajya mu ijuru, icyatumye Enoki intungane, nuko yari afite uku kwizera. Nabo ntabwo ari ibintu babaga bareba. Uyu munsi wa none hari abantu badukiranyije n'inyigisho za kidayimoni zivuga yuko tugomba kumva yuko Imana yatubabariye cyangwa se yatwemeye kubera yuko yamaze kutwiyereka mu iyerekwa ry'umutima. Ariko ntabwo ari umutima, ntabwo ari mu iyerekwa rya videwo, ibyo ni ukwishuka. Ahubwo ni ukwizera icyo Imana yavuze tukakiringiza n'imitima yacu yose. Murongo wa gatatu,
kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana nico cyatumye iboneka bitaremwa mu bigaragara. Kwizera igituma twizera yuko Imana yaremye isi n'ijuru suko twayibonye ipfundafundikanya utubuye suko twigeza tubyerekwa ahubwo nuko ngo ibiboneka byavanywe mu bitaboneka kubera iki kuko byaremwe n'ijambo ry'Imana. Izari ry'Imana yabwiye icyo Bibiliya irimo kutuhumuriza, Bibiliya irimo kutuhereza uko icyo kwizera icyo gukora. Reka babwire bafandimwe, mureke ijambo ry'Imana turyakire mu buryo bukomeye. Ijambo ry'Imana kuryemera no kuryizeza imitima yacu nk'uko ryaremye ibitaka, nuko ryaremye ibiti, nk'uko ryaremye amabuye aremereye, nk'uko ryaremye ibyo turya. Nabwo ijambo ry'Imana rifatika. Niyo mpamvu twizera yuko isi yavuye mu bidafatika. Kubera iki? Kuko twizera tudashidikanya neza yuko byagenze gute, kuko ngo yaremwe n'ijambo ry'Imana. Isi ry'Imana yabwiye icyubahiro. Bavandimwe rero, bavandimwe nshuti z'Imana, tugomba kubyiringira, tugomba kubishaka, tugomba kubyizeza intekerezo zacu yuko Imana iri kumwe natwe. Si tugira igihunga cyo kuvuga ati ntabwo twababariwe, si tugira igihunga cyo kuvuga yuko tutari abantu b'Imana. Icyo gihe ni ukurwanya itegeko ryo kwizera no kwiringira Imana. Imana ishaka yuko twizera, twizera Imana. Imana yifuza yuko twayiringira. Imana ishaka kutubona turimo kwiringira amasezerano yayo yuko yatubabariye, kandi yuko igomba kutukingira ikintu cyaricyo cyose kibi cyatugeraho. Tukizera ubushobozi bw'Imana wababarira umunyabyaha ukamubashisha guhinduka intungane. Imana yacu yifuza ko yatugirira neza, yifuza ko yatubabarira, yifuza yuko kuba wakwizera yuko yakubabariye. Wamara kubyizera ukizera ijambo ry'Imana rikaguhindura icyaremwe gishya. Mu gihe uri guhinduka icyaremwe gishya, umwuka w'ubwoba, umwuka wo kuvuga ati nzarya ibifuye yege, nuko uzaba uzi neza yuko uri kumwe n'Imana kandi ko igomba kudukingira ibi biteye ubwoba bigiye kwadukana mu isi. Mwari muzi n'ibindi, nuko mu gihe isi igiye kongera kwinjira mu bihe biteye ubwoba, abantu b'Imana tugomba kuba twambaye imbaraga zikomoka mu ijambo ry'Imana no kuryiringira. Uyu munsi wa none abantu bakwiye gushaka iyi ntwaro, bakiga kuyirwanisha, kuko ari intwaro igomba gutuma ukira cyangwa ukarimbuka. Iki ni igihe tugomba kwiringira Imana, ni igihe tugomba kuyishaka, tukayishakisha mu ijambo ryayo. Muri Mariko igice cyo cya 16, Mariko 16 umurongo wa 16 harambwira ngo uwizera akabatizwa azakizwa. Amen. Uwizera akabatizwa azakizwa. Isari ry'Imana yabwiye icyubahiro. Uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utize azacirwa hiteka. Mbega amagambo atangaje. Uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwa hiteka. Iki ijambo ry'Imana rimbwira. Ibi bintu biratangaje. Uwizera akabatizwa azakizwa. Mbega Imana yifuza yuko twizera tugakizwa, tugakizwa ububata bw'icyaha, tugakizwa ububata bwo gutinya ibihe, tukizera Imana umwuka wayo ukaba muri twebwe, bityo kandi tukajya kubana n'umwami, tuzamuke mu bicu byo mu ijuru, akaba ariho tujya gusanganira Yesu wadukunze. Icyagiraga Imana ibyayo bize bishinga imizi mu mitima yacu no mu mibereho yacu. Ese aho twaba twizera cyangwa twaba turangije gucirwaho iteka? Biteye ubwoba gusumirwa n'amaboko aguciraho iteka ava ku Mana. Biteye ubwoba cyane. Ariko muvandimwe, turasabwa kwizera, turasabwa kwiringira Imana, abantu bagashaka Imana bakabyizeza n'imitima yabo neza yuko Imana bari kumwe nayo, kandi yuko ijambo ry'Imana basomye ari ryo ryonyine rigomba kuba ryababashisha kuba babaho. Reka ababwire ikintu kimwe, iyo turi muri ibi bihe ijambo ry'Imana ukuntu ari ryo ritunga umuntu, ugasanga umuntu afite ubukene, ubukene bwo muri ubu buzima bw'amafaranga. Ariko bavandimwe, nadukeye ubonye ujye udutangira icya cumi, nurangiza ubwire Uwiteka Imana ati Mana
ukiranuke ku mana utanga icya 10 ndakubwiza ukuri yuko icyo cya 10 singurane oya ahubwo ukagitanga wiringiye yuko uri buze kugubuka neza ibi bintu bizadufasha usibye nibyo imana izakuvunja muri twaducyo arufite igereze byinshi icyo ari cyo bitakwizera nuko twizera ijambo ry'Imana tukumva turimo kurishyikira tukaryizera abavandimwe imamako y'ubuhanya n'ubwoba imamako y'ubukene n'ukwanga kwizera iki ijambo ry'Imana ryavuze maze abantu bagatandukira amahame y'Imana imamako yakumva turimo gutinya Imana nuko udasobanukirwa nuko Kristo yadupfiriye turabera n'abaziranenge muri Yesu kandi yuko tugomba kumvira ijambo ryayo koko bigaruka imamo mu mibereho yacu uko n'ukwizera gukeya dufite kugira ngo dushyikire urwo rugero tugahinduka bera n'abaziranenge mu mico no mu mibereho Imana yifuza kuba yakuduhereza tukagendera mu mibereho yayo iki nicyo bita kwizera ni intwaro nziza intwaro Satani atagukangisha ngo n'ubundi dore urimo kwiringira Imana ariko urimo kuyiringira yaraguciriye hiteka umva ufite amahoro yo mu mutima atazanwa no kumva n'icyo wiyumvisha ahubwo usabagijwe n'ibyishimo yuko amaraso y'ikaruvari yakwejeje haramagambo dusanga mu byahishuwe igice cyawo cya 12 ku murongo wawo wa 11 haranditswe ngo nabo bamunesheje amaraso y'umwana w'intama nijo buryo guhamya kwabo nibakunda amagara yabo nibanga no gupfa sarya Imana y'icyubahiro nabo bamunesheje amaraso y'umwana w'intama nibakunda amagara yabo nibanga no gupfa ariko amaraso y'umwana w'intama niyo yabazanyemo gukiranuka no kwiringira Imana ibi bintu amaraso y'umwana w'intama aragenda bikusa mu mumitima yabo yari yuzuye mu mwijima n'ubwibone imitima yabo yarimo kutiringira Imana ikuzwamo imbaraga y'umwuka wera bahinduka abaneshi kubw'amaraso y'anama w'Imana ukuraho ibyaha biri mu mitima yacu kubwo kumwiza no kumwiringira kandi nibatinya inzara ahubwo Imana irabiyerekera bagaburira abandi nabareka ngo bicwa n'inkota kugira ngo bereka bisi yuko ingoma y'Imana ari urukundo kuko rwashinze imizi mu mitima yabo kandi uru rukundo rukaba rwarashinze imizi rukomoka mu kwiringira Imana no kunyizera sira ry'Imana yabwe icyubahiro avandimwe iby'Imana biraryoshye biratangaje tugomba kwiringira ko tugomba kujya mu ijuru kubera kwizera guke uhora n'umuruka baza asaka kanya wajya mu ijuru agaceceka akicira hiteka akakwereka ko atiteguye kujya kubana n'umwami we mu kirere akitegura kugusubiza yuko agikunze isi nyamara kandi byoroshye ari ukwizera ari ukwiringira gusa kandi wamara kwiringira Imana ikagukorera ibikomeye utigeze urota ko yagukorera ikakurondora koko nuko uri ugahinduka umuntu w'Imana iki nicyo cyonyine kigomba kuba cyabaho kadusome mu to bwatoranyijwe igice cyawo cya 22 kuri page yawo y'ijana na 71 haranditswe ngo to bwatoranyijwe kuri page yawo y'ijana na 71 ubwo ni mu gice cyawo cya 22 harambwira ngo kwemerwa n'Imana kwacu gushingiye gusa mu mwana wayikunda kandi imirimo myiza iza gusa ari imbuto iva kugukora kurukundo rwa Kristo rubabarira ibyaha. Reka twongere dusubire iki kintu. Kwemerwa na Kristo, ese tukwakira gute? Tukwakira mu kwiringira. Kwemerwa n'Imana kwacu gushingiye gusa mu mwana wayikunda kandi mirimo myiza, ya mirimo myiza tugira. Iza gusa ari imutiva kugukora kurukundo rwa Kristo rubabarira ibyaha mu mibereho yacu. Narwo imirimo myiza itwitirirwa kandi na kimwe duhabwa kubwo imirimo yacu myiza ngo tube twavuga ko ifite uruhare mu gakiza k'ubugingo bwacu agakiza ni Imana y'ubundi Imana iha uwizeye zaryimana yabwe icyubahiro ngo agakiza ni Imana y'ubuntu ihereza uwizeye mu byahishuwe ku murongo wa 22 niho atwerurira no ku ibyashuwe igice cyo cya 21 niho atwerurira mu masomo arimo bakatubwira yuko hanze
hazaba barozi n'abasambanyi, wa muntu wica abantu, wica abantu ijana, wa wundi warimbuye abantu koko, wa wundi wahindutse umusambanyi, azarimbukana n'umuntu utizera n'umunyabwoba. Kuko reka baze babwire abanyabwoba ntabwo bigeze biringira Imana ngo maze kandi yambaraga y'urukundo itunganyirizwa mu mitima yacu n'abanyabyaha ngo iduhindure abantu bakwiriye kujya kubana n'Imana mu bwami bwo mu ijuru. Uyu ni umunyabwoba. Kubera icyakomeje guhinduka abanyabwoba nuko atigeze yimenyereza kwiringira amasezerano y'Imana n'ijambo ryayo. Imana nimivuga ati nzagukiza, ibyo bintu ukabyiringira kandi ukabyizeza n'umutima wawe wose, bikatubashisha gutsinda urugamba ruheruka. Izina ry'Imana yabwe icyubahiro. Ngo agakiza ni Imana y'ubuntu, Imana iha uwizeye akayihabwa ku bwa Kristo wenyine. Twongeye dusubire ijambo. Agakiza ni Imana y'ubuntu, Imana iha uwizeye akayihabwa ku bwa Kristo wenyine. Ihereza uwizeye, uwiringiye Imana akayihabwa ku bwa Kristo wenyine. Mbega amagambo y'Imana. Bavandimwe, reka dusengere ku kwizera, reka tujye imbere y'Imana kubera ko mu kwizera dore kuzanwa no kumva, kandi kumva kukazanwa n'ijambo ry'Imana. Rya jambo ry'Imana ryaremye isi, tukabona ibitaka, tukabona imisozi, tukabona amabuye, tukabona ibiti, tukabona amazi. Ibi byose byaremwe n'ijambo ry'Imana. Umuntu niwe wabumbabumbwe arabumbwabumbwa, ariko ngo Imana yaravugaga bikaba, yategeka bigakora iki? Bigakomera. Abavandimwe, niko yifuza ko yavuga igategeka imibereho yacu igahinduka nk'iya Yesu Kristo, kuko ari hafi kuza kutujyana. Mureke dushake kukwizera, tugushake mu ijambo ry'Imana dusenga, kubera yuko ibi bihe by'amahoro turimo ni ibihe byiza byo kubana n'Imana, kugira ngo twitegure ibihe byo gukuka imitima kw'abatuye isi no kwibwira ibyenda kubaho mu isi. Isandi zabo igiye gusandara ku buryo azaba bayirimo bizeye biringiye neza ko babariwe ibyaha byabo, kandi ko bitegura kujya mu ijuru ari abafashe ijambo ry'Imana n'umuyobozi wayo bakaryizeza imitima yabo y'inyantege nkeya, kandi iyo mitima ikagenda ikura ikagwiza imbaraga n'ubushobozi bwo kwiringira ko yuko none Imana iri kumwe nabo kandi iri kugendana nabo. Izina ry'Imana yabwe icyubahiro. Reka turebe mu Baroma, igice cyawo cya gatatu. Mu Baroma igice cyawo cya gatatu, Abaroma gatatu, duhereye ku murongo wawo wa 21 kugeza kwa 26. 21 kugeza kwa 26. Harambwira ngo, hari titiri ivuga ngo gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu Kristo. Gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu Kristo. Amen. Gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu Kristo. Ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya. Nibyo biguhamya ni ya mbuto y'umwuka, niyo iba iguhamiriza mu mibereho yawe. 22 niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu, cyangwa se baheshwa no kwizera kwa Kristo. Isa ry'Imana yabwe icyubahiro. Kristo ari natandukaniro, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Niwe Imana yashyizeho kubimpongano y'uwizera amaraso ye, impongano yanjye n'amaraso ya Yesu Kristo. Ndabizi neza ko ndi umunyabyaha, ndabizi neza yuko mfite ibyaha byinshi, ariko impongano yanjye n'amaraso ya Yesu niyo mpamvu nanditswe mu bikari byo mu ijuru nk'umutahajuru. Kubwo gukiranuka kwa Kristo mbarwaho kandi kugahinduka imamo mu mibereho yanjye kubw'imbaraga ya Yesu, Yesu mutima wanjye. Muvandimwe, nanjye nifuza yuko ibyo byiringiro byaba ibyawe. Kubera iki twagenda kugwa ku gasi? Satani akadufata akaturisha imyanda akaduhindura ingurube za hano mu isi, nyamara kandi tugomba guhinduka ibikomangoma. Tugomba guhinduka abantu b'Imana kubw'impongano y'amaraso ya Yesu Kristo mu mibereho yacu
Makubya na gatanda. Ni wimana ya shizao kumimonga na yuwiza na marasoye. Kujirangwa yereka na kuchara nuka kwayo kwa ite kuina inga jizibjala habjako zwe. Mbele yicho jike. Ubgimana ya bjihanga niranga. Makubya na gatanda tu. Kani ya wikoreye. Kujirangwa na murichi jike. Yereka na kuchara nuka kwayo. Ngo iwe ichira nuka kandi. Iti ndi shiriza. Uwize ye Yesu. Iwe ichira nuka iti ndi shirizu. Uwize ye Yesu. Nichajitu mamu vandi mge. Na kubgira ngizere Yesu. Kristo dore niwe mongano yawe nukubera iki warimba kuri kwanga kwizeza umutima wawe amasezerano yagakiza dore yose araturindiriye bavandimwe icyo nico tugomba kumenya yuko amasezerano yagakiza ari cyo cyonyine tugomba kwishigikirizaho niryo banga ryo gutsinda ibikomeye kubera yuko nitumara gusingira agakiza kabanarwa muri Yesu kuba kwiringira no kwizera Imana nago tuzaterwa ubwoba nuko inzara ibintu byanze kwera nago tuzaterwa ubwoba nuko ubukene bwateye ahubwo tuzaba tuzinanye n'abamarayika kuko niwe bonyine biteguye kwa badutunga ibi bintu mbabwira niko biri kandi nako byanditswe mu ijambo ry'Imana ku buryo abantu bagomba kumenya ikintu kimwe bakacemera hari amagambo dusanga mu tubabwa turanyijwe kuri page yayo ya 340 Ellen White yanditse ravuga ngo turabingingira kwita kuri aka kaga icyo tugomba gutinya kurenza ibindi ni ubukristo bw'ikitiriro Nubu Kristo bw'ikitiriro. Ngo ari abantu bishimiye kwambara imitako y'Isiyoni cyangwa se kwambara ibintu byiza by'Isiyoni ariko mu byukuri ataraba Isiyoni mu mitima yabo. Kandi reka dukomeze turebe dufite abantu benshi bavuga ko bizera ukuri ariko bazatsindwa kubera iki? Kubera ko batawe n'umwami Yesu Kristo ngo bamenyane. Kubera ko batawe n'umwami Yesu Kristo ngo bakore iki? Bamenyane bavandimwe. Nifuza yuko wamenyana na Yesu. Mbese aho nago wakwifuza ko wamenyana nawe. Kuko igihe kigiye kuza. Maze abatuye mu isi bya bindi byose bishingikirizagaho bigahinduka ubusa. Ariko abantu bamenyane na Yesu. Yesu Kristo yiteguye kuzabatunga. Akabatungisha. Mu bihe bibi kandi mu bihe bikomeye biteye ubwoba. Bo basabujujwe amahoro n'ibyishimo. Biva mu mwami Yesu. Nifuza yuko wamenyana na Yesu. Reka tumenyane n'umucunguzi wacu. Tuve kuri pirate. Ahubwo twiyagurire Yesu mu mibereho yacu agenga imitima yacu reka tumwiringire yuko azatubabarira kandi akadukiza ibyaha reka twiringire uyu munsi yuko twababariwe ibyaha kandi yuko ibitabo byo mwijuru twanditswemo yuko turabera n'abaziranenge ku bwa Kristo maze kandi kubwo kumwiringira no kubana nawe mu ijambo ry'Imana yuko tuzabana nawe mu ijuru n'ukuri nitumara kwizera yuko Kristo yatubabariye ibyaha byacu ndababwiza ukuri yuko imbaraga y'umwuka w'Imana izaduhindura abantu b'Imana ku buryo n'imibereho yacu ihinduka igasanga iya Yesu nibyo mbifuriza nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu amen kadusenge nyagora ku ngoma tubabare uduhereze kwizera kuko ari Imana yawe yonyine ibokomokaho ntabwo tugira kwizera niyo mpamvu tugucumura ku mwami si uko dutuye mu isi yanduye ahubwo ni uko dutuye mu isi yanduye tukanga no kukwiringira nuko twaretse ukwizera reka ukwizera kwacu gushinga ibiza mu mibereho yacu tubabarira kuduhereze guhinduka kwacu mu izina rya Yesu amen